Sikera ariko no muri ibihe niko bimeze ndashimira Imana cyane cyane ko namwe mwashoboye kugerwaho mugafungurirwa cyane kandi bikomeye niko bimeze cya kabiri ngira ngo umuntu wese wabaye mu ikanisa wakoreye mu ikanisa yabonye ngenda materaniro ahenze kubura amateraniro kuva ibihe n'ibindi byashize mu mateka nibwo habayeho kupire yo kuvuga ngo abantu bamarike igihe cyose batagera mu rusengero isi yose ibihugu amoko misigiti za kiliziya macaca atandukanye abantu bafunge amateraniro bagume mu mago abantu rero bazi umuntu wabaye mu rusengero kuvuga ngo amateraniro arayabuze umwaka ugashira ni ikintu cyamukoze ahantu ndagira ngo mumaze kubona ko amateraniro igihe tuyahawe ntakuyakinisha kuyabyaza umusaruro kuko umwanya uwo ari wo wose mwabonye ko ashobora guhagarara kera tukibivuga ko amateraniro ashyizwe ku isoko ngo tuyagure iryo jambo titwagaza turyumva nagaza nkunda kubibwira abakristo benshi mu gusengera Imana ishize amateraniro ku isoko murayagura nta mukiriho mu Rwanda wo kiteraniro rimwe igihe tubivuze rero hari igihe abantu batagaza babyumva ariko mwabonye ko iyo leta iza kuyashyira ku isoko murayagura abantu bari kwitwerereza abantu bakagura amateraniro Yesu ashimwe mu by'ukuri turashimira Imana cyane ko amateraniro namwe mwashoboye kugerwaho mugafungurirwa ibintu bikagenda neza turashimira Imana ndashimira Imana kubw'ubuyobozi Revera Valer ko yashoboye kuntekereza kugira ngo nze hano ni mu rugo ni muhira ni mu nzu mwa data aha ni turaziranye ko turi abantu ba famiye mu by'ukuri ubwo dukorera hariya namwe mugakorera hano ariko mu bantu benshi b'inshuti zanyu ba hafi y'umuryango power numva nanje mbamo kandi sinoje muri detail ariko ababizi barabizi Imana ibaho umugisha mwakoze cyane nongeye kwishimira Pastor Willy Bishop wanje inshuti yanje nabonye na mama yaraje sinzi nishimiye kongera kubabona muhabwa umugisha n'inshuti zanjye magara bikomeye reka dusome tudatinze tuze gukomeza izindi za gahunda nyuma hari izindi za gahunda dusome itangiriro nabonye pasiteri John azi gusoma ikinyarwanda cyane pasiteri Biregeya afite icyongereza bamuhe ikinyarwanda zugira ngo yegeye primeri hano kandi yaje yararangije reka ahaguruke adusomera ahagaze itangiriro ni ibice 17 murongo wa mbere itangiriro ibice 17 murongo wa mbere komeza ndakubwira Aburahamu amaze imyaka 99 avutse Uwiteka aramubonekera aramubwira ati nije Imana ishobora byose ujugendere imbere yanjye kandi utungane rwose nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe nzakugwiza cyane Aburahamu arubama Imana iramubwira iti dore isezerano ryanjye ubwanjye ndari guhaye nawe
uzaba sekuruza amahanga menshi kandi uzitwa kundi Abraham ahubwo wiswe Aburahamu kuko nkugize sekuruza amahanga menshi. Amen. Amen. Genda muri Abakorinto, Abakorinto ba mbere umurongo w'icumi. Murongo w'icumi. Bakorinto ba mbere ibice cumi murongo wa mbere. Abakorinto ba mbere ibice cumi guheraho. Bene data, sinshaka ko mutamenya yuko basogokuruza bose bari munsi ya cyagicu. Yego. Kandi yuko bose baciye mu nyanja yigabanyije. Yego. Bose bakabatenyizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na Mose. Bose bagasangira za zo kurya z'umwuka na za zo kurya zazakunywa by'umwuka. Yego. Kuko banywa kugitara cy'umwuka cyabakurikiraga. Cyabakurikiraga. Kandi icyo gitara cyari Kristo. Ariko benshi muri bo Imana ntiyabashimye. Nicyo cyatumye barimbukira mu butayu. Amen. Amen. Urakoze cyane. Ijambo ngiye kuvugana namwe muri iki gitondo ni ijambo ni ukwita bitaza riva mu mutima wanjye. Hari igihe umuntu aba afite ijambo akoreramo tema akora ukumva uhawe ijambo mu gihe runaka ukarihabwa wamara kurihabwa igihe cyagera bigahinduka kumva n'uwo kubwira ngo risubiremo ntiwo risubiramo muri ya mavuta. Niko kenshi bikunze kugenda. Hari igihe uhabwa ijambo ukarihabwa kabisa ukumva riri mu mutima wawe. Ijambo kuva narihabwa kandi ndigiranye imyaka myinshi ntiririyava buri giteka zanumva afite ibisobanuro byo kurivugaho. Kandi icyo kintu nagisanganye abantu bose niko tumeze. Hari igihe indirimbo iziza ikaza igahitinga. Hari indirimbo za larume za hiringi nishi ni za larume ni za gisubizo ni za badifi. Abantu bose mukayiririmba hano. Hari naratangara ugasanga murayiririmbye hano. Muri ariya Fosco turayiririmbye muri ADPR barayiririmbye bazaze hagurukana bazahagurukana izahiringi bagiraga indirimbo zo guhagurukana ugasanga barayihagurukanye ugasanga i Burundi niyiriho gusa muri Vivante bakayiririmba muri Gerizo bakayiririmba ukamusanga iyo ndirimbo iratawaye cyane irata nuko icyo gihe kibaho iyo periode ibaho n'ijambo buriya niko bigenda kenshi ariko iri jambo riba mu mutima wanjye kuva ryatibukiramo iteka ryose. Iyo ari igihe nza numva mfite amagambo yo risobanuraho. Amen. Mwikirize. Amen. Ubwo mwambaye udupfukamunwa niko bimeze. Imana ihamagaye umuntu kamuhamagara reka mbyite kwizera. Iyo umuntu yizeye Imana akizera Imana ukuvuga ngo mu yandi magambo abahamagawe guhamagarwa n'Imana. Iyo umuntu Bibiliya iravuga ngo nimwumva ijwi ryanjye ntimwinangire umutima. Ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu ijambo ry'Imana rivugwa rya jambo ry'Imana rivuzwe Imana ikabiraguhamagaye ngo uyizere.
harumuririmbyi yavuze ngo araduhamagara araduhamagara ngo tuzabane nawe mu ijuru araduhamagara. Imana izihamagara abantu. Imana iguhamagaye ntizirangirizaho, iziguhamagara izihamagara umuntu yarangiza kumuhamagara ikamwibwira kisobanura kugira ngo mugendane uyizi neza. Amen. Ndashaka gusobanura iryo jambo. Imana ihamagaye umuntu, Imana ihamagaye ubwoko, Imana iguhamagaye ukaza mu rusengero ugakorera Imana muri gahunda ya mbere y'Imana. Ikintu cya mbere izi kuzana imbere, izi kwisobanura, izi kubwira iyo ari yo, kugira ngo utagendera mu kigare. Amen. Ubeho uyizi, ushoboye no gusobanura ugeze no mu rupfu, ukavuga ngo ibintu ni uko bimeze. Ayo ni amahame, amategeko azahinduka, ariko amahame ntazahinduka. Ihame ndiriza rihinduka, amategeko azahinduka kenshi cyane. Bazarishyiraho umwaka waje gushira bakamara ihinduka, bakashira umuhanda bwacyo bagasanga baribeshe, bakamashira cyaca sasenike bakamanyuza ahari amazu bakamaya bomora yose. Mwabonye kicukiro ejo bundi uko niko biza bigenda. Amahame ntazahinduka, amategeko azahinduka kenshi, azoguma hinduka kugeza tugiye mu ivu. Ariko ihame kuva Imana yarisohora mu kanwa kayo gutya kugeza uyu munsi rizarihinduka muri gahunda y'Imana. Rero Imana ishaka ngo abantu bayimenye iyo yabahamaga, iyo hamagaye ubwoko, iyo yahamagaye abantu, iyo yahamagaye abakristo bakaza. Ikintu cya mbere izibigisha, izibanza kugira ngo iyibigishe ibisobanuro bayimenye, bayimenye mu kuri, tibagendere mu kigari cy'indirimbo, tibagendere mu kigari cy'umuryango. Ubwo data na mama bavuke mu nzu y'Imana akarabara abapasiteri baka kibonga bigisha amajwi n'ijana ni buri muntu wese mu mpano ye, tukaba dufite amateraniro kurya tuzi twese igiporo kiza gikora n'igiturika n'ibindi biza bivuga Imana. Ibyo bibaho kandi ni byiza, ariko ikintu gikomeye cyane Imana izikorera abantu iyo yabahamagaye, izishaka kubibwira, kubisobanura kugira ngo bayimenye ijana hejuru y'irindi. Amen. Kugira ngo nkuko muri iyi si hari imyuka y'ibinyoma yaje mu isi, hari imyuka y'ubuhanuzi bw'ikinyoma, hari imyuka y'inyigisho z'ibinyoma, hari imyuka idusubiza inyuma iturwanya. Iyo Imana rero ihamagaye, iguhamagaye, ikuzanye ushitse mu nzu y'Imana, ikintu cya mbere cya mbere cya mbere zishaka kugira ngo ikwibwire, kugira ngo ukorane nayo, ugendane nayo udategwa. Kuko ikizaguhagarara imbere cyose uzovuga ngo ni pishe ni pite. Haleluya. Mu kanwa kawe hazavuga ijambo ngo ni pishe ni pite, ni pishe ni pite. Yaravuze umwanditsi ngo niki cyo ntandukanya n'urukundo rwa Kristo? Niki? Ni ubukene. Kuko hari igihe ubukene buza mu kanwa k'umuntu cyangwa mu mutima w'umuntu ukavuga ngo Imana yarandetse. Hari ibibazo biza biturutse iburyo, twese tumaze kumenya ibibazo, ukavuga ngo Imana iri he? Ko bazatubwira ngo Imana ni data? Ko batubwira ngo Imana iyo twumvisha Imana twumva ineza, twumva urukundo, twumva ubuntu, twumva noneho finale aho tuzotugeza mu ijuru. Tuba twumve hagati iyo
ariko uvuga Imana ukiri mwisi kandi yuzuye ibigeragezo. Hari indirimbo yakomeza zivuga ngo isi yuzuye biteye ubwoba n'ibiduca intege umwijima tutareba imbere iyo tuja ubwo bimeze bityo nzi neza ikimana yamvuzeho nzagera kucyo yavuze nzagera naho yambwiye kuko Imana atari umuntu ngo ibeshe iyo ivuze biraba ategeka bigakomera ifite ijambo rya nyuma kuri ye. Semeni haleluya ndiyo nzagera kucyo yavuze nzagera naho yambwiye uko Imana atari umuntu ngo ibeshe ivuze biraba yateka bigakomera nifite ijambo rya nyuma iyi si yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege. Iyi si none nuhura n'ibiguteye ubwoba n'ibiguca intege mu gihe wagendeye mu kigare bizokwica. Iyi si yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege umwijima tutareba imbere iyo tujya bema formela semega bema kole sala ikimana yavuzeho haleluya haleluya bema iyi si yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiguca indege. Usanguye afite iki kibazo, usanguye afite iki, usanguye afite iki, usanguye ukararwana n'iki, uyu ukararwana n'iki, uyu ukararwana n'iki, uyu twese turabizi turaziranya ibibazo zo muri Afrika. Ibibazo byo ku isi, ibibazo byo muri Amerika, ibibazo byo Burayi, ibibazo, ibibazo. Iyi si yuzuye ibiteye ubwoba. Nibiducirege toma farde umwijima tuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo si neza ikimana yavuzeho zamura amaboko haleluya iyi si yuzuye ibiteye ubwoba nibiduca intege. Aba bagabo tuvuga ba Aburahamu na ba Isaka na ba Yakobo, Aburahamu yagize imyaka ijana abana n'Imana nk'abafiyanse, apana abantu bashakanye nk'abafiyanse, abashakanye bazahoraga hari ihembe umwe aza gukubita gutya undi yakubita gutya mukama mugiringa mutavuga nk'abafiyanse. Bafiyanse ni bo bazagerageza basagerageza bikaryoha cyane nubwo hoza mwutuzi dukeye ariko ibyinshi biba ari uburyohe. Aburahamu yarabanye Imana k'abafiyanse ariko yari afite ikibazo yakibwira Imana agatangira kuyiririra imbere n'agahinda kenshi. Iyi si yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege. Semene haleluya haleluya ni ku isi imeze. Imana iyo yaguhamagaye ikakubwira ngo ngwino ukayiririmbira ukayisirimbira ukayivuga ukayibwiriza ukabura umupasiteri ukabura iki mu nzu y'Imana, ikintu cya mbere izi kuzana imbere izi kwisobanuraho yahamagaye Aburahamu muri iki gice twasomye iravuga ngo Aburahamu Imana ihama icyo gihe yari atarahindurirwa izina yari Aburahamu. Imana iramuhamagara ngo itangira kumwibwira. Reka pasiteri watanze bibiliya ariko fata iyo ya bishop
iri hafi yawe. Wumva ingene Imana yabwiye Aburahamu. Ndi Imana ishobora byose. Ndi Imana ngiye kumwibwira. Ngiye kukwibwira umenye tugendane tuzira. Tugendane tuzira. Ndi Imana tugendane apana kugendera mu kigare. Kuko nuhura n'ibiteye ubwoba uba mu kigare bizokumara. Ibiteye ubwoba mwisi biruzuye. Udafitiki afitiki, udafitiki afitiki, udafitiki afitiki. Nta mahoro yo mwisi. Tugendane tuziranye. Soma paste. Ukura agapfuka mu musome. Abraham amaze imyaka 99. Avutse. Uwiteka aramubonekera aramubwira ati. Ni jamane itangiye rero ni sewe ukiraho paste ni sewe mana ishobora byose shoboye kwica shoboye gukiza shoboye gufunga shoboye gufungura shoboye gucecekesha shoboye guteza hejuru shoboye iza shira umuntu kuzimu kamuzamura nkamwicaranye n'ibikomangoma ni jawo iza shira umuco ni jawo shira umwijima. Semene haleluya. Amahame izamya kubitagura ikamihindura ibishoboka. Amahame amategeko nabwiye ngo azahinduka no kubanta azahinduka. Kuma iyo ndigira amahame yaya azasaka. Haleluya. Niko bimeze. Nije ushobora byose. Ushobora byose Aburahamu. Nije wakwimye umwana mu yandi magambo. Nije uzamugu. Nije uzufunga inda nije uzuyifungura. N'Imana niyo yaremye kurya niyo yaremye gusonza. Niyo yaremye indi tugoye. Kandi irabizi ko itugoye. Niyo yaremye ibiryo tuyishyiramo. Ntabwo ari tekinoloji. Ni jewe Mana ishobora. Niyo yaremye abagabo niyo yaremye abagore. Niyo yaremye ibintu tuzi n'ibyo tutazi. Ni jewe Mana ishobora byose. Haleluya. Ni jewe waremye abagufi. Ni jewe waremye abarebare. Ni jewe waremye abazungu iriya misatsi muza mubona. Ni jewe waremye udutsika. Uko tugira udutsiko tu ni jewe wabiremye ni jewe Mana ishobora byose ni jewe Mana ishobora ni jewe waremye inyanja ni jewe waremye ubutayu butagira amazi n'icyatsi ni jewe waburemye ni jewe Mana ishobora byose semene haleluya icyo ukimenye ukimenye ni jewe Mana ndashaka kukwibwira ni jewe Mana ishobora byose komeza pastor nuko icyara ndongera kukubwira hasoma noneho rero nguha jewe wumvisha umupira nzankena wawumvisha bura ni jewe wa mupira ni jewe si wowe noneho ngiye kuguha uwawe umva akazi kawe uzugendere naguhamagaye witabye uzugendere nimba ushaka ko tuzabana ukarya umugisha wanje ukawurumanga ukazopasiriza abana bawe uzugendera imbere yanjye utunganye rwose nanjye biravuga ngo nzaguha umugisha nzaguha umugisha naguhamagaye ngiye kukwibwira Imana iravuga kirafashwe kabisa tare naguhamagaye witabye ego nitabye papa dore akazi dore njyewe icyo ndicyo ni njyewe Mana ishobora byose birya tuzi ibyo tutazi Mana ishobora byose Mana itazibanza ngo imanuke izamuke uzi kupanda na kushuka pana itazibanza ngo ikire n'ibucikene
tazibanza ngo itere imbere nibuca ubukungu bw'amabumanuka ayaye mu gihe cy'imyaka yashize generation de generation amerika ntiyarizwe ivumbuwe mu myaka ingaho ugiye kuri google ubibona egiputa mwumva mureba ya muri afrika cyari gitangaza kwisi ariko yami imanuka irase yamiguma gusira manuka twomenya ngo ni yakangahe kwisi mwiterambere biragoye imana nitazibanza nkimanuke mu bukungu igende ijwigire nibuca mwama mubona ko isa kandi kwibururangiza no nitwe ishobora dore rero kugira ngo tukorane sugendera imbere yaje iteka utunganye rwose naje nzagumugisha sezerana na ko tugiye gukorana amasezerano ha tugiye gukorana amasezerano tugiye gukorana amasezerano ngiye gukorana nawe isezerano ariko kugira ngo iri sezerano ry'umugisha hariya muri kiriya gice havuga ama ngaba nk'udusomera paste yego nzakugwiza cyane umva amasezerano abura bagiye gusinyana n'Imana aburahamu arunama arubama uko gari kwavuga ngo ndiyo imana yamubwira iti yego ndari guha yego yego komeza yego aburahamu komeza nzakororotsa urubyaro yego yego bigeze ibi n'iteka kirafashwe mu iteka ryose iyo bavuze iteka iryo ni ihame bihora ite aho bavuze ngo iteka ryose ibihe byose bagiye gukora n'amasezerano kontra indeterminé bavandimwe rero ngaruke kuri twe uyu ni Aburahamu kandi yarabishoboye iyo ureba itorero ryo muri kiki yureba pasteri twebwe muri kiki yureba abahanuzi muri kiki uzubona uzureba ukareba ugashira kukayungira ukayungurura gutya umuntu wasomye bibiliya umuntu uba mu ikanisa ukareba itorero muri kiki uzabibaza mwese buriya imana kuduhamagara kuturarikira kudusaba ntabwo twaje ngo nitumara twizanire amategeko n'amabwiriza ijambo ry'amabwiriza ariko nsigaye n'iryo covid gusa nayishimiye n'amabwiriza amabwiriza covid yazanye terme ry'amabwiriza ijambo ry'amabwiriza nararikunze cyane abakristu banone cyangwa itorero ry'iki gihe uzugira ngo twaraje ku mana twizanira amabwiriza ni nk'aho twizaniye amabwiriza umuntu wese azokora uko abyumva nuko abishaka ni amabwiriza twizaniye mana turakwizeye ariko tuzakorera ku mabwiriza yacu iyo ubirebye rwose ni nk'aho tudakorera ku mabwiriza y'Imana
uzubira kuri tere uyu munsi torero ya Kristo kwisi ni kintu cyashize imbaraga ni kintu gifite izina gusa ngo ririho ariko ubuhumekero ariko inge ni torero rigenera ku mabwiriza ya Kristo uko ryari rimeze gambiri aba bagabo dusoma bakoreko barahamagawe ngo bamare guhamagarwa basanga amabwiriza n'amategeko n'amahame ihame baryubahiriza nk'ihame itegeko baryubahiriza nk'itegeko ibwiriza baryubahiriza nk'ibwirizwa barikoreramo usubabona na mavuta yuzuye iyo tuvuga Pawulo usumubona na mavuta umuntu wese Pawulo yageze imbere yabwiye Imana yamubwiye ngo abone abagabo ahubwo wamubonagamwo koko kwimurimwo aka nka kurya hasere zihemba ibishimbo nibyigira ni fu igikoma nibindi bijya hasere zitanga Pawulo yagaza shika imbere y'abamureba akabapokeza Imana bagatahana Imana bakavuga ngo iyi ni Imana kuko hari ibintu bitaba mu bantu biza bigaragara ku muntu gusa uri mu Imana gusa bitaba ku mafaranga utabisangaho ku mukire utobisangaho ku bihugu byateye imbere utobisanga hano uzubisangana gusa ku muntu uri mu Imana Israheli niko bimeze Sawuli yari afite ibyuzuye byose yari afite ibifaru yari afite amajenerali yari afite aja ku rugamba ahura n'ibimurenze Goliyati igitangaza cya Goliyati ngo ashaganye gutya imbaraga zirapimana gutya Goliyati bamasanga imbaraga zabo ziri hasi Goliyati yabamaze Jacques yigeze kutubwira umunsi umwe Jacques Evangeliste yaratubwiye ngo ni commentaire cyangwa bene ibyo n'ubushakashatsi bwakoswe ariko nyine aravuga ngo Goliyati yagaza yivuga ngo ari nka yavuga ngo Goliyati arahageze ngo abana bari gitarama bagazatangira guhwera nabe nabagore batwite ngo bakaza bahwe ngo kubera ijwi commentaire ngo kubera ijwi igihe no tekereza nimba avugiye kabeza abana gitarama bagahwera nko kugenda uyu mucya munsi kugera Nyabugogo ugafata ibo bagaza bahamba Goliyati ngo agaza avuga gutyo yari umugabo ngute Israheli bose aba general naho tekereza aba general bije mu myobo abana n'abagore bagaza binjira ngo buke kuko Imana ari yaravuye kuri Sawu imuva gutya ya migende iravuga ngo ndagiye ahura n'ikibazo gituma abagabo ba general nimba mubonye aba general babishye mu myobo imyobo bakama binjira bagashyiraho imigina cyangwa ibiti abasivile turaja ni mirambo aza agahungu kamwe ibyaba agahungu gatoya kavuye mu kiraro cy'intama gatoya ngo keza kinzobe ngo keza gatoya karaza ngo kari gafite uruhago n'amabuye ni arege mure n'abakuru bibe mutsima icyo gihe bagaza harya tibari bafite amafrite n'ibindi bintu z'ikigebe zinane mu binyibye bisanzwe muage mure ngo bakuru mwashike bahurira na utya na Goliyati nyine hasohotse Goliyati arivuga agahu ariko Imana ya Israheli politike y'Imana yarantangaje politike y'Imana ni ariko politike y'Imana zanangazwa ngo muri mwana muri bivyavuze ngo uyu mwana w'uruhinja nini ngo wabyawe n'umukene ngo doraryamye mu kiraro kinga ngo kuko icumbi umwe ngo numuremyi umva ngo uyu mwana w'uruhinja ninde uruhinja ngo wabyawe n'umukene ngo aryamye mu kiraro yabuze icumbi yabuze n'uwo mureba ngo amurebe amuhe igikonda byariramo ngo bamama bamujaniriya mu biraro by'inka
mwamare gushika ngo baze kuvuga ngo ninde ngo numuremyi wisi mwumve politike y'Imana umuremyi wisi yose ni gute yabuze icumbi mu bantu materi ya mbere nayi ifeza n'izabu nize ari yabuze icumbi bamurebesheje isho gute pi ariko politike y'Imana abakristo batazi politike y'Imana Dawudi yuzuye Imana rurema nyirishuru nese ariko nakana gatoya kekanuka amata amase n'amaganga y'abana yagazayire rwayikora abana babyaye b'intama ariko Imana nyiribi yose yose kwinganze yizeye muri ko tima kosa ariko politike y'Imana mwaba politike y'Imana gutyo niyo yambe politike y'Imana niyo yambe zureba umuntu kwamusuzuguje ukamusuzu twebwe kanisa tore pareke imodoka ve witi hari batari mwagaturuka hunda gaturuka hamwe na bishop representant regare cyara akandi gahunguka kaza yamba amasogesi ya mangas hagize icyumweru cyose mu gitaramo yaranutse ariko politike y'Imana nipi kandi jewe ndabyibuka igihe cyo mu butayu gikomeye twarajwigiriye na karegana ntamayisi umuntu wagaze ducumbikira gute Imana twagaza twenda bandi ba ari uwo kunda umukene de pass uzumureba iri kwa mona de pass imbere n'inyuma kadutekera inyama kaduke tukigira apeti tugishonje tuvuye mu gitaramo urya kumusoza akaba nk'umuntu dutwara twagaza tumusengera amasengesho tuzi nayo mubyifuza umuntu atosobanura twahimbaza gutya ntamayiza agatera ikorasi amaze tugasirimba Imana yose twama tuyigemura gutya tukayigemura tukayimuha iteka ryose ariko ni bande bagira bene ayo maso ni baki Dawudi araza aravuga ngo uyu muntu ndinde wautuka Imana ubwoko bw'Imana mukuru yamambwira ngo twadutama ndakusa we hari sobanu atari ko siko bimeze narimbashe se kubaza n'icya yamabwira abandi ati murekaba atabanebwe atafite Imana rurema mbwira umwami yavuze atahereka nyawo n'umwami se arahari iwe naririya mu mwobo wiwe mu mwohangeza kuko ndi yari yohageze guteza bama mutwara ati nguyu bite peti karaga peti gatoya ngo kinzobe keza ati numvishara umugabo atutse Imana wisuzugura cyane jewe n'umwisi wow wabonye ifaro bira n'umusaza w'intambara wa kera wamwitegereje atireka ibyo reka byibura nkubwire gato ngubuhamye ngubuhamye bukeye ubuhamye nibwo bushobora kukwe basi buguha umuco uriya mugabo utarakebwe utazi soma bibiliya utazi igitaramo utazi amandiko utazi ibyanditswe gute se mwira ati byagenze gute nari mvuye mu gitaramo je nahoraga mu gitaramo cy'intama gitaramo gitaramo mu mutima uhimbye yigeza ko tubwira ijambo rikome ariko mukoze w'Imana yaratubwiye ngo niwumva mu mutima ntiyakiba twaturirimbo twatundi hari uturirimba umuntu uzugenda kuri moto ukazamva umuyaga kuraturirimba
ni wumva twarakamye uzomenye kwatandukanye ico ni ikimenyetso kikubwira ngo tukibana n'Imana ubusabane bwawe n'Imana barashise semene haleluya yo jambo nararita umugate guko izabyuka gukye ndi muri dusha umutima waje kwa mugo mukaririma hiringi yose ba umutima nuko ni wumva hari tukora asitumwe twashize umutima wawe uzogenda kuri moto dutwumve wicara mu idusha uri wenyine nzitwumve ukaba mu buzima gusa bwa stress bw'ibibaza ni burayi na Amerika no kwa barakwanze barakubeze cyangwa bagukunze ikibazo cinga n'amafaranga akabara aho gusuguma guturuma uzomenye ngusa uzotabaruje kanyarira aramubwira ngo mpora mu gitaramo cyo gihe ndi mu ntama nzo ikintu hidubu yaraje namase ndahubuka sinza mbitekereza uzampubuka ndahubuka namanye singira ndayishwanyaguza idubu ubu nyine yo kwinjira hano ntimwasaba kwifata uko mwifashe mu mupfu ko n'ikinyabufura siko bimeze idubu tuza tuyirebera kuri televiziyo ukaba wohunga ngo buke haze intare kandi izo nyamaswa zibiri zibaho ziteye ubwoba zigira imbaraga ngo buke haze intare sinasa ngo ndatekereza iki imana rurema yari yicaye mwo yari yambaye intare yo mu muryango wa Yuda yari yicaye gutyo aravuga ngo uriya mufilisitiya mwemerera semene haleluya bavandi somo ryanjerera ibintu bidashobokera amaboko y'abantu iyo urebye ngena abantu bashya baratewe n'idubu yabashwanyaguye baje baratewe n'intare yarabashwanyaguye baje bafite stress bagiye kwiyahura yarabashwanyaguye baje bafite ibiba bakagombye kuba bashikana imitima yabo igatahana zaburi n'ibihimbano by'umwuka akavuga ngo nubwo wasiwe wuzuye ibiteye ubwoba n'ibikuru n'ibiduca intege ariko igihe kizagera hari igitondo kizagera nongere nseke nongere nishime nongere umutima wanjye uririmba Imana ya Isirayeli semene haleluya nubwo isi yuzuye biteye ubwoba nubwo isi yuzuye indari nubwo isi yuzuye Goliyati nubwo isi yuzuye irita ubukene nubwo isi yuzuye intambara nubwo isi yuzuye korona ituma ifunga ibibuga by'indege nubwo isi yuzuye korona ituma tudahumeka agapfukamunwa kakaba kara wakamanura ikaba konfuri kabadosi ubu niyo ndangamuntu usohoka hano hanze se utagafite abantu bose baza kureba se uyu aba mu ke gihugu ukabona inama aba perezida mu nteko isi barakambaye isi yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege itorero ry'uyu munsi nicyo gisubizo uwo niwe gisubizo cy'ibibazo byanjye imana iguhamagaye soreze kuri iri jambo iziba zikakwibwira kugira ngo mugendane nayo semene haleluya kugira ngo ubeho nuhura n'ibigoye n'ibiguteye ubwo tukavuga ariko iyo urihebye abakristo uyu munsi twizaniye amategeko twizaniye amabwiriza tuyazana mu rusengero turashira niwo kumva ngo pasiteri yarwanye n'undi uyu munsi mutangara niwo kumva ngo abayumbe bakoze amafuta atakorwa ngo uvuge ngo ngo niki cyabaye n'ubuzima busanzwe turashira imana araduhamagaye ngo iduhamagare turaze twizanira amabwiriza cyo cyatumye tuvamo Sawuli tuvamo Goliyati aradukandagira uko ashaka kwihangana biri zero murimo w'Imana abantu bakora
baseta ibirenge bamureba batabishaka. Abraham ni jewe Imana ishobora byose kugira ngo tugendane na ibiteye ubwoba uzabitera ubwoba, ibiteye ubwoba uzabitera ubwoba, ibishaka kukumara ni wowe uzabimara, bishaka kukwica ni wowe uzabica, kugira ngo ibyo byose ubigereho ugendere imbere yayo utunganye rwose. Abisirayeli muri kiriya gice cya cumi twasomye Imana bakoreye ibikomeye n'ibihambaye, ariko kubera ko bananiwe gukorana n'Imana kugendana n'Imana ngo ntiyabashimye. Yego papa, ntiyabashimye kabisa. Iravuga ngo aba bantu ndashimye, sinokorana, ngiye gusesa amasezerano sinabashimye. Nibande baroze nibo bashamburiwe, bara barozi banditse uzasome muri kiriya gice cyacu, bara barozi baramye ibigirwama banditse bataye Imana rurema bagiranye amasezerano. Twasomye hari ya pasiteri yadusomeye ngo nzabana n'uruza iteka ryose, ibihe byose zaba ndi kumwe wowe Aburahamu, tuzogendana igihe cyawe nikigera cyo kuva mu nzira kugira ngo usange ba sogokuruza bawe, zakomerezanya n'urubyaro rwawe. Ariko ngo bashike ku rubyaro rwe bitwara nabi, Imana ifata isezerano irarishanyura, iravuga ngo abana banyu zakomerezanya nabo nibitwara nabi, nibizanira amabwiriza yabo n'amategeko yabo nayo nzafata shanyura sigarano abana babo, kuzageza ubwo hazaboneka umuntu uza amabwiriza n'amategeko n'amahame uko biza bikorwa kugira ngo tugendane n'uwo muntu. Nicyo cyatumye batagerekana mu gihugu cy'amasezerano. Abantu benshi ntibazagera mu gihugu cy'amasezerano kubera Imana yarabahamagaye bizanira amabwiriza gusenga. Bibiliya ivuga ngo dusenga ubudasiba, nasanze pasiteri yabitegura tuzi ubikora pipipipipi. Wizaniye ijya webwirizwa, ninde muntu wari waje muri kampani ubu nyine rumenge bamuhaye akazi hano ku kibuga cy'indege yoko ubu nyine amuhamagaye akamubwira ngo turaguhaye akazi ku kibuga cy'indege iby'indege. Ikintu cya mbere bomukorera amahugurwa yiki, dore uko akazi kaza gakorwa, dore uko biza bigenda, dore amasaha yawe yo kuhagerera, dore ayo gutaha, dore uko ibintu ikampani zose wogeramo wo kwishyiramo twishyira mu kazi ka intersec izamo nagakoze imyaka 8 n'amezi 5 ndi mu bantu bagakoze mu bahungu bakiri bato cyane, imyaka 8 ndayifunga n'amezi 5 muri training badukoresheje muri bimwe twagaza dusiga amasaha yo kutubwira akazi kaza gatangira saa 11 murumva kakarangiza saa 1 za mu gitondo. Icya kabiri uza wambara ingofero neza, urumva tuzi usinzira bakora nijoro, tuzi usinzi uzashika usinzira ye uzohunyiza guhunyiza ni ngo kutambara agapfukamunwa by'uyu munsi ko murumva ko nakazi neza noneho njewe nanditse ndasaba barakamba twamara gufunga mugu gutyo mwicara mugabo simpe mwibuka izina wagaze utwigisha gahunzira akatubwira ngo dore amasaha yo guhera ku kazi, dore ayo kurangiza. Gusinzira ni icya ukagira ibitotsi ugahwera uhwere tuguhambe tibaza basinzira, dore amabwiriza n'amategeko ngayo mwayabonye asikari titwayabonye afande, dore amabwiriza n'amategeko saa 10 saa 9 alarme yasuhije cya gihe cya kera yasuhije mwungura aririmba mima curanze bakibongi baraho bahagaze ahuza iwe mima na kibongi na musore bapasanye bari mu migerire hamano ngiye ku kazi ngaho ngiye ku kazi we ariko muzi umukunga wuce wasakenda n'igiti kera uko nagaza saa 6
shangazi kera kaba yancumbi karya namara kurya nkama ngenda niteguye kuja ku kazi gutya bishop umwungu rafashe microphone twagiye gutarama muri mana kamambwira igitaramo kirazengereye muri je kiruzuye ko kiratagate kamasoka gaho ariko ngasoka nahwere kuvuga ngo gusiba baragukata amafaranga ayo uzokorera uyu munsi nejo no kuwa kabiri trois jours mahame namabwiriza arakurikizwa none ba Kristo zatumye nagaza mbabwira ati byarageza kucumwa namabwira ngo chef kutumwera muza mukata ayo mwumva umva barere ntara narahwereye Iyo dosye baje kuyumva ndatereta nshikiri ndatereta ndingi ngandabe nyabo mundeke ndinga gusa mushaka nzankora kumanywa nanije niye kampani na hantu wahamagawe kuko uzi ko uzabona umugisha uzi ugenda utwaye amabwiriza yawe n'amategeko niye kampani ndimana ishobora byose ndaguhamagaye wino muri kampani yaje wizaniye amategeko wizaniye amabwiriza uzakorana n'Imana bigenze gute ibiduca intege n'ibitubabashe n'ibituruhije n'ibituriza bizakwica uzarira upfe kadusenge bavandimwe Imana iduhamagaye nti tuza twizanira amategeko umenye neza ibyushinzwe Aburahamu nimbaraha umugisha ya umugisha kubera ko yitondeye icy'Imana amubwiye ariko twizani turigenga turi libre yahe iyo kampani muzakorana nayo wizaniye amabwiriza n'amategeko niyihe sishaka kumutamenya cyo gituma usanga itorero ry'uyu munsi nta kintu kirimo bas bakatuvo abarozi bakaturoguko bakama bazinga gutya amabwiriza utungane rwose kuko naguhamagaye muri kampani yanjye twaritabye bimeze guti wawe mureke mbasabe duhaguruke